tubaha ikaze mu kiganiro igihe spotlight cyo kuri uyu munsi tugiye kugaruka kuri ministre mushya wa sport Nyirishema Richard akaba ari we waraye utangajwe nk'umuyobozi mushya wa ministeri ya siporo akaba yasimbuye munyangaje Aurore Mimosa wari umaze kuri uyu mwanya imyaka igera kuri 5 cyane ko yari yawushyizweho mu gushyingo 2019 ibyo kwibaza ni byinshi ese mu myaka 5 Mimosa yaramaza yobora iyi mikino yo mu Rwanda yageze kuki amakipe yitwaye ate azibukirwa kuki nize nshingano atabashije kuzuza mu byukuri ese imijugujugu yatewe myinshi yagaragaye haba ku mbuga nkoranyambaga ugahunda avuga mu bakunzi b'imikino mu bafana bisanzwe mu itangazamakuru ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ese Nyirishema Richard we aritegwa hiki ni muntu ki abantu baza kumwizera hiki ni bihe by'ingenzi yaheraho kwikubitiro ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho kuri uyu munsi mu gihe kitarambiranye nibyiringiro ze uri kubaha ikaze muri iki kiganiro ariko n'ubundi ndi kuri inshuro ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze Jado umeze neza ameze neza nta kibazo weekend yatangiye abantu bagomba kuba bafite ibyishimo buryo abantu benshi ngo bakunda weekend sinzi impamvu bayikunda ariko abantu benshi bahora bayishimiye akakaza bari gakerega abantu babahumetse hanyuma topic yacu yango se ingingo nyamukuru tugiye kuganira kuri uyu munsi ni iyo ngiyo dukuze wenda dutangiye Nyirishema Richard ku mugoroba nge n'inkuru nakiriye turi muri arena turi kureba match ya Patriot na APR nanamubonaga rwose naho ngaho ari kumwe n'abana tugiye kubona tubona mukanya yero pepa pa abantu aho twicite turabwirana ni Nyirishema Richard bakorwa batuzi cyangwa abantu bagata ariko turabona ari we kuko uraranganya mu mutwe ugasanga na wundi nayo mazina yandi ari muri sport abantu bari bazi byanze bikunze nibyo inkuru ibakimomo tuza gusanga ari Richard wo muri Ferwaba ku giti cyanjye navuga ko okay byanunguye kuko sinumvaga ko byahita wenda biba gutya ko kanya cyangwa se byagenda gute ariko wareba background iheruka urabona ko sinzi wenda niba ari federasiyo ufite abantu bari serie cyangwa se bashoboye cyangwa se bumva umurongo ibintu bijyamo ariko nahoze mbonegana ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bagenda hagati ni federasiyo iri gutanga abageni muri ministeri kuko urareba amazina ya hafi hari ni sino kuvuga no muri wahera kuri DG muri minisiporo Rwego Ngarambe nawe yanyuze muri Ferwaba ukareba Shema Maboko Didier nawe wigeze kuba PS nawe nuko nguko ukareba Meya wa Bugesera Richard Mutabazi nawe yanyuze muri Ferwaba ukabona ko mu byukuri abantu ba ni benshi bamaze kugenda banyuramo ariko by'umwihariko Richard wowe ni inkuru wakiriye gute ba nkuko bivuze ko biri kose ni inkuru ya jitunguranye ko umuntu abyita cyane cyane kuri Richard ko muri Ferwaba hari amazina menshi ahari navugwa wenda Mugwiza perezida aravuga cyane vice president avuga bati wenda ni ministeri yamutse ikomeje kuragizwa umugore Pascal ashobora gutekerezweho bari bamutekereje abandi bakavuga uno natari wa Kepler umvuga ko abantu benshi bagaruka bavuze biramutse abaye impinduka zaba ari nk'izo kuko abantu bafite amazina akomeye kuko Nyirishema ni umuntu ucecetse umugabo ucecetse ntabwo muzi cyane wenda kugitike wenda mu buzima busanzwe ariko uko tumubona ahanini ubona acecetse kenshi ntagakunda kuvuga ntabwo abantu benshi nibamuraga muri mvoma ku buryo wavuga uti no muntu ashobora kuba ejo bundi ashobora kuba ministre ariko ushobora gusanga niyo karita nyine itumye ahabwa uwo mwanya wo kuba ministre wa sport cyane cyane ko ababigenda bo bafite n'amakuru menshi kuturusha bafite byinshi bashingiraho ubwo rero natungwe kizina rya Nyirishema rwose ryo ryatekerejwe kugira ngo abe ministre wa sport ugiranyije nibyo amaze igihe kinini imyaka irenga 10 ari muri federasiyo y'umukino wa basketball ariko ushobora kwibaza ni karate cyangwa se ni defaut cyane cyane ko ari mu mukino umwe wonyine ariko ubwo ko biri kose burya ministeri wa sport aba areberera ibikorwa muri rusange nizo we nabyo bintu tutasobanukirwa ushobora gusanga rero na kuko biri kose ubwo afite leadership no imiyoborere myiza ishobora gutuma ayobora ministeri ya sport neza mu myaka iri imbere ntago zi ni ya 5 10 2 cyangwa wamenya bizaterwa wenda
nuko guverinoma ikomeje komera yego hanyuma reka nerure gutya nkubaza duhereye wenda kucyo kwibaza duhereye kuri Mimosa ni imyaka mu byukuri ngiyewe nago natinya kuvuga ko yatuye imijugujugu myinshi pe nawe rwose ubu ngubu bwavuye ku nshingano aramutse kubuhukiye akaba yaguha nka interview cyangwa se nk'ikiganiro runaka ntekereza ko biri mu bihe bitoroshye yagize kuko urebye n'akazi yaravuyemo kaba kari loki kiturije umenye ibyo byo muri biro kitahira ariko yuje kwitara eba ni ibintu byinshi cyane ntekereza ko kunyura hano kuri Twitter ukabona abantu bagati umuntu nitumushaka ma ibitangaza makuru nabyo ari uko ngo abantu ku giti cyabo abafana aho ngaho kuko match yazaga kuzireba ibyo byose kandi biba bimugeraho ariko iyi myaka 5 ya Mimosa kuri wowe uyisobanura ute n'umuntu wabaye ubona wageze ku ntego yabaye successful cyangwa ibyinshi byaramwagiye bo ni njye cyora kubica mu bice bibiri imyaka 5 ye ica mu bice bibiri ariko mbere yuko uvuga ibyageze ahubwo byasaba kubanza kwibaza ubundi ministry abashinzwe abasabwa iki kingara zo zibarizeye kugira ngo umuntu abarizihe kugira ngo twumve ko byo kuvuga ati ibingibi yarabikoze ibi nigeze abikora ministry wari wese mu za ministry zitandukanye abareberera politike za leta muri icyo gica arimo akazishyira mu ngiro tuvuge niba ari mu cyo police y'igihugu niba ari uko umuturage wo mu Rwanda agomba kugira mituweli ministry w'ubuzima agomba kumekinga sho ko bigomba bizakorwa gute kugira ngo buri muturage w'urwo mu Rwanda bafite mituweli birasaba iki biragenda gute kugira ngo abaturage bose bagire mituweli kanga amavurira abe menshi kugira ngo bigende gute na ministere ya sport yo nuko ngo gushyira mu ngiro ya politiki ya sport yo mu Rwanda yagiye ihinduka iminsi ku munsi yagiye izana impinduka zitandukanye ariko by'umwihariko abakigira nabonye hari gahunda cy'ambere uruva no kuzamura sport yuzamura sport nka ministeri ubugomba guhera mu bikorwa remezo kuko nabwo sport yazamukana ibikorwa remezo bihari ugomba guhera ku bakiri batoya kuko nizo nshingano zawe sport kanga izamuke nuko abo mubare mwinshi abakiri bato bakina kugira ngo mu myaka iri imbere bazabasha kuvamo abakinnyi mu kipe atandukanye hanyuma ukongeraho rero n'ibindi by'inshingano zagiye ziyongera uziko nk'umuteko rya 2017 hajemo ko ministeri ya sport igomba kuzikira amakipe y'igihugu mu gihe yagiye kwitabira imikino mpuzamahanga no mu gihe yakiriye ukongeraho no gufatanya n'izindi nzego za sport kureba uburyo bashyikira ibikorwa bya sport bitandukanye aho ngaho rero urumva ko muri rusange izo nshingano zose nizo ziba zireba ubundi ministeri wa sport mu Rwanda kurebye rero kuri Mimosa urukomeje ko ashobora kuba ari umuntu wateye imijugujugu cyane ntabifatira niyo mpamvu navuze ngo arabifata mu byiciro bibiri akiza nkeka ko habaye nk'impinduka zo guha ububasha ministeri ya sport kubijyanye no gukontrola byanze twavuga ahubwo reka wenda nkoresha ijambo ni ukuyibohora kubera ko ubundi ari minisipoke ari minisiteri y'umuco na sport noneho we navuga ko yinjiriyemo kuko ndumva yaramaze nk'umwaka gutyo cyangwa n'igihe kitari kinini bahita bayimwigurira nyine none ibafuru ari sport yonyine noneho ari byo bireba umuco nabyo babijyana ahandi icyo kintu ntekereza ko noneho cyari kimu cyagombaga kumuha ubwisanzure ya cyamwe ubwisanzure bya ariko kinahana power ministeri imbaraga ministeri ya sport ubundi n'ubundi agakwiye kuba ari icunga ibikorwa byose bya sport biba mu gihugu inagiraho ijambo noneho bitangira kuba gutyo njye ku bwanjye nkeka ko ntekereza nibyo nitekereza njye ku bwanjye nanalize nakoze ku giti cyanjye cyatumye abantu ku muntu wenda abaministeri bose bagiye baca mu ministeri ya sport babagara ministeri baje batandukanye bavuye hirya no hino abenshi abari bake mu abahoze ari wenda ba sportifu abayigamba na jokera wenda bateguraga ariko ibintu bya sport ariko abandi bagiye baza babonaga ko ari abantu nyine basanzwe mu bijyanye n'imiyoborere nabo yari asimbuye bari abadamu babiri yari asimbuye harimo Nyirasafari na Uwacu Julienne wabonaga ko n'ubundi nabo ntabwo baje ari abantu bari basanzwe muri sport ariko Mimosa uko yakiriwe we wabonye ko se nkaho yakiriwe bitandukanye n'abandi ubwo abantu se njye nkavuga rero ko ndavuga nti analyse yanjye navuga nti nyuma yo guhabwa iyo power ya sport hari ugutungurwa hari ukuza ariko mu bantu batakuza nibyo nakubwiraga nabo bose buriya iri challenge ya mbere nabo abo ntibari bakumuzi nibyo nakubwiraga ubundi nomara mu muntu utazi ntabwo ikintu mwapfa yego umuha umwanya kuko umuntu utazi ntabwo wabona wenda tuvuge nk'ahantu ku kazi ku gihe badaha umuyobozi mushyashya ngo tuye kuva kuri umuyobozi utamuzi utazi imico utazi niba ari mwiza cyangwa ari mubi ntabwo byakagutera ikibazo ikibazo cyaba
ahubwo bitewe n'uburyo atangiye kuyobora we nakavuga ati umuntu warufite off eshatu kugira ngo akazi kagende neza turazigira imwe bikagenda bigenda gukika gutu no munaje kutuvangira niko nyaka ko muri imibaza byagenze nyuma ko ministeri hawe inchingano zo kuba ministeri imwe ya sport hari abantu biko sport yacu ndaza no kubigara ko muri rusange ku cyo twiteze kuri nyirishema agomba no guhindura irimo ibice byinshi rusanga nabyita reka myita kavyo ko na experience igeze kubikoresha irimo kavyo kenshi abantu bafata ibyemezo bidahwitse abinfluencinga bafata ibyemezo ugasanga ntagari bo bagakwiye kubifata abasanga bigarurira icyo cya sport kandi bidakwiye ibyo byose byo byagombaga ko nyuma yo ku ministeri ya sport igizwe ministeri ya sport byagombaga kujya mu nshingano za ministeri niba hari umuntu arusanzwe umenyerera ati ngenda tegeka iki ngiki kibe wenda n'urugero kandi atariko byagakwiye kugenda akabona bisa nkaho bihagaze abo umuntu aratangira kugira ikibazo wenda ashobora kuri naho yakoraga umugati ntawamenya ariko ku buryo burofisiyeze butari bwanyabwo ibyo rero kugira icyo kibazo niyo haise haza amakuru yandi akwa ati ministri ntashoboye ataramara n'umwaka amaze nk'amezi abiri ministri urabona ni ikibazo ibyo rero ni agenda yaje kuba set igera no muri mu media cyangwa se mu influencers bavuga bati uno ministri ni ikibazo mu myaka ibiri ya mbere byabaye ikibazo cyane abantu urebye n'ukuntu byabaye kuri social media mu myaka nk'itatu ya mbere ya mimoza cyangwa ibiri n'igice ubonaga bavuga ati uno muntu ubwo niwe sport yishe nubwo u Rwanda rumaze imyaka irenga 20 utajya muri Canada ariko wasanga ari wabiteye nubwo yarataraza niwe utumye n'abakinnyi dufite niwe utumye amavubi atsindwa niwe utumye amaclub kugeza no ku maclub niwe utumye amaclub atitwa neza kuri rwego mpuzamahanga ukibaza ukuntu ministri wa sport yagira ahantu ahurira n'amakipe asanzwe ubona amakipe asanzwe aba yigenga umusaruro muri wa shampiyona ntabwo bimureba niba ikipe muri shampiyona n'abakinnyi bahari ntabwo ibyo bireba minisiteri ntabwo ari inshingano zayo ariko ugasanga byose bimushyirwaho kugira ngo hagaragare nyine yasura mbi ariko mu myaka nk'iya nyuma cyane cyane nk'umwaka ugeze uko imyaka igenda usubiye inyuma wabonaga ko bisa nk'aho bitangiye kugabanuka abantu batangiye kugenda babona ukuri bavuga ati ariko se wamugani ibintu twumvise nibyo ubanza twarabeshye kuko ugenda wumva ibintu kenshi kanyarwa nawe ugashyiramo analyse zawe nibyo koko kuko hari ibikorwa byinshi bitandukanye twavuga muri za nshingano za ministeri ya sport ministeri ya sport mimoza mu bikorwa remezo hari ibikorwa byinshi byuje mu minsi mike uhere kuri stade amahoro ku kijyanye n'ibikorwa remezo ukajya ku muri basketball muri handball ibibuga bya tennis cyane kabisa ibyo ngibyo ni mu nshingano za mbere ukajya mu bijyanye na development urareba ugasanga se muri kino gihe haje iki hari no deal ya Bayern Munich yaje ntabwo yahoro wenda ntiraba implementation ntabwo iraba nziza kuba nyine kushyirwa mu bikorwa ntabwo biratanga umusaruro ariko nibikuyeho ko yaje ubwayo irahari kuba igikorwa cyaraje ni kimwe kandi cyazanywe na ministeri kuko bivugwa ko nayo yanegosiye ko ino deal itari yagiye mu zindi deal z'amakipe yatandukanye twagiranye za Arsenal zande na PSG ntabwo ariko bimeze buriya ariko hajyamo Bayern bigaragara ko hajemo akantu ka sport nibyo tujye kuha amafaranga ariko hagira ikintu kigaragara cyo kuzabyara sport umusaruro ino projet isonga inawe kuko hari n'abana ubungu hari ejo ndumva kwa mbere nibwo bazasoza camp abana benshi barenga 170 kiri mikino 6 itandukanye yabo bana niba ari 700 bafashwe umwaka utaha bakazafatwa kuko bivugwa ko abeza bazafatwa 36 ubwo ni 6 muri mukino bazashakirwa camp hanze nibyo duhora tuvuga umwana ku myaka 13 watangiye kujya gushakirwa camp hanze akitwara neza agahangana n'abandi azageza ku myaka 20 atagitinya competition nibyo twavuze kuva hambere iyo projet isonga ubona ko ari projet nziza inagumye dusenga ngo izagumeho ngo irarangira ubu niyo irarangira none umwaka 2024 ariko kugira ngo izagumeho tubone dukomeze tugira abana benshi bakina imikino iyo 6 yatoranyijwe kuri 6 ubona n'abanyarwanda bakurikirana kurusha iyindi umupira w'amaguru volleyball basket amagare hamwe no gusiganwa ku maguru na handball ubwo rero hanyuma iyo nindi ibijyanye na development twavugaga hakaza ibijyanye na ni academy ya you know Tony excellence football kanayo ni nziza niyo projet bwo gusobanura umva ko ishobora kuzagoka kagera no mu gihugu cyose abana benshi n'ubwo byahiri Musanze bakagera no hirya no muri Kigali no mu ntara hose hari gahunda yo kubageza no kubaka ibindi bibuga bitandukanye ariko ku kintu cya development nibyo pe cyo kirahari uranabibona ariko ubona ko uburyo bishyirwa mu bikorwa aracyarimo ikibazo gikomeye cyane ntekereza ko biri no mu mikoro biri no mu mukoro ukomeye rishari nyirishema afite rwose agomba gukemura kandi byipfundo biri bikomeye icyo nemeranya cyo cya kuri mimosa ibikorwa remezo byo rwose n'urucabana kuko unabivuze rwose ni wabirangiza zarafiki zaravuguruwe
hehe basketi aya madiru na wa na ba Giant of Africa bagenda bubaka ibuga bigiye bitandukanye aya ma stadium yose yo mu ntara ahantu huye zizamo ni nyinshi zagiye zize zivugururwa izingizo mu Bugesera za Ngoma za Nyagatare izo zose nibwo zagiye ziza stade amahoro nabwo nibwo ivuguruwe regionale nayo nuko nguko nuko bigenda bikoraho petit stade n'ibiki byose kugikorwa nemezo byo rwose byo ntekereza ko ubito nabijyanisha no kwakira amarushanwa kuko amarushanwa amashamuza makurebye imyaka 5 amarushanwa twakira icyo ngicyo cyo nacyo ndakigeraho kuko cyo ubona ko nubwo nibindi byose biba bishyigikiwe n'izindi nzego mu gihugu ariko cyo nyine ni politique ya leta iyo yo navuga ko umurongo rwose byo bawurimo kuri politique ya yo kugira u Rwanda igicumbi cy'imikino ku isi harimo ubwo nyine kwakira amarushanwa menshi pe yarakiriwe ibikombe bya Afrika ama qualifiers yagiye atandukanye kandi mu mikino myinshi za handball bagiye mu gikombe cy'isi cricket bagiye mu gikombe cy'isi abagore nabo muri basket nabo bagiye bitabira ibintu byinshi cyane za Afrikan muri Angola batwara imidari ibyo byo byo bigiye birimo icyo guhostinga byo rwose nacyo nta mpungenge ziriho kandi byo bizanakomeza rwose urebye ku bintu bimeze kuko ni politike y'igihugu byo birimo ministre wese waza agomba guhita nibyo turi kuvuga ko no murongo w'igihugu bundi nuko nyine turimo turavuga kujya cyo bigaragaza ko akantu ndi kuvuga bigaragaza ko byo biri avance kurusha kurusha ibindi ahubwo bibiri nagira ngo twitseho hari cyo gutegura ama equipe y'igihugu no kuyashyigikira hari urebye okay hari sport wa football cyangwa se umupira w'amaguru uyoboye nabantu bose nyine ariho babona y'amavubi yatsinze ibintu byose bimeze neza batitaye ngo handball bagiye mu kisi batitaye cricket ngo bagiye mu kisi batitaye ngo basket ngo abakobwa ngo nabakane muri Afrika ibyo byo nyine bigaragara football ibimeze nyine nka kakantu kaza kakata gatokoza mata mbese nta kindi kiza bigoye ko abantu cyangwa se abanyarwanda bahazumva cyangwa se bazabona mu gihe batabyinye indirimbo y'amavubi ariko mu gutegura ekipe y'igihugu ubona kwakira imibazo haracyari imibazo nibyo nuko yashyigikira ariko haracyari imibazo ariko style arakantu kabaye muno muri no myinsi imyaka ishize mike ko ministeri byibura no makipe yose y'ibihugu bitandukanye na mbere ama federasiyo izo sport watwavugaga zatoranyijwe sheshatu buri zose babashakiye abatoza kuva kuri umupira amaguru byo nibisanzwe basketball umutoza mwiza ushyirwa na ministeri kandi utahabwa amafaranga menshi hakaza volleyball umutoza mwiza uri ku rwego rwiza wazanywe hakaza handball washakiye umutoza uhembwa washobora kubahesha kalifikasiyo hakaza NPC uziko hari umutoza Musadi nawe uri ku rwego rwo mu Misiri urebye icyo ni cyambere ntago bihagije ariko icyo ni cyambere bavuga ko ministeri yakoze kuzana abatoza bo ku rwego rwa elite ku makipe yose y'ibihugu hanyuma ikintu nemera ni ibijyanye na n'uburyo ekipe ziguzaga kuba zitegurwamo ariko nkeka ko ku bwanjye atari ibintu bikorwa mu mwaka umwe atari ibintu bikorwa mu myaka ibiri cyangwa se itanu kibazo dukoze irepeta birepeta kubera ko nitugera mu nshingano nako mu byo twifuza kuri ministeri mushya wa siporo nabyo ni imwe muri challenge agomba guhura nazo dufite siporo yo mu Rwanda idafite base idafite ahantu ishingiye isa nk'aho iri mu kirere ariyo mpamvu naguha umukoro wo guhera uhere ku mafederasiyo ukajya mu maclub usanga ninde muyobozi uhoza ayobora federasiyo ninde muzoza ayobora club ufatanya n'abandi bamusimbuye ukabona uvugana neza ugice mu federasiyo yafi ya yose ushobora gusanga ahantu njya mbona benda kugerageza ni muri volleyball ahandi hose ubusanga niba ari mu magare uwagiye abagiye burundu ahita abura burundu handball ugiye arabura football ntiwamenye nta nongera kugira ngo uhite wacha kubuga nyine ahantu hose bikwereka ko siporo yacu nta basic iriho iramutse ihari umuntu uvuyeho yaba afite ahantu ageze ibintu nk'uko turi kubaho tuti muri ministeri ya siporo tukatugeza aha ngaha kuko uko biri kose niba ino ministeri ya negosiye kuba twakwakira shampiyona y'isi y'amagare ntizakomereza kuko azana amazi ati se wavuganaga nande ndakubwiza ko haza ibiganiro byinshi hagati nyirishema na mimoza ambwira ati se ko ino proje ya AFD yari kurangira tubigenze gute ngo tuyongere kuko ni proje yakomeza
ariko mu mikino yose ari umuntu azayisanga ari wenyine araza kahita yongera gatangira wonde cyane kuvuga ngo buri gihe duhora muri sport dutangira azero nyuma y'imyaka runaka abura wa muntu umufata akaboko amutembereza inzu eh amubwire ko bimeze amubwire ati ibyo mu gikoni bibikwa ha bigenda gutya ibi bijya byose ko nabigenza ahubwo se abaharu tutega baragiye asigamo nko mu nguni kuburyo avuga ati ningira imana zasitaraho yikubita hasi abizi ko hariya nuhaca hari akantu yasize ateze we nari nk'igikwa cyivuze kitakikujomba niko ubwo tubigenza ibyo rero ministeri mushya ugomba kuza n'ikintu ngoma kudiringa nacyo sport yacu ntago ifite urufatiro nuje no maclub ntanubwo ari wenda kwangoma ibaze mu maclub naone ko bimeze bihera no hasa nta kipe ifite president uvuyeho nago akongera kumubona ntagongera kumubona rwose ubona here bihera mu kipe akomeye wenda yose nubwo wajya no muri apera cyo gusanga na apera ari kipe ikomeye yubashe kandi yo yanishinge no ku bintu bya gisirikare ariko ushobora gusanga communication yakwiye kuba kubahoza bayobora n'abayobora ishobora nyine ushobora gusanga itameze neza ukajya muri Rayon Sport ugasanga barakubwira bati president yaraduheje wajya muri Kiyovu Sport ukavuga ikintu cyo Juvenal ukamubura ukajya mu kipe yandi nuko nguko ahangora ibindi bavuga ngo ni ishyamba utapfa kumenya Oliver cyangwa ni impamvu riza ibyo rero bituma kandi ayo makipe twibuka ko ari ya feeding amakipe nationale niyo ayo ma club arimo aritwara nabi nakadashobora kugira project byibura y'imyaka 5 kuburyo izahora ngo bigende muri federasi ibite projet y'imyaka nk'icumi ko federasi igomba kuba ifite na projet ndende bihite bijya muri komite olympique usanga ifite projet y'imyaka 20 cyangwa 15 yo gutegura abakinnyi bazatwara imidari olympique usanga nta ihe komite olympique nayo wagiye yewe nabakurye mu batwi nta mundu sinzi niho tujye ubona abantu baguhamagara aba ngaba bahoze ma federasi bakati kanaka so nubona ibintu akora we abashaka kumurebaho ikintu kibi gusa yagize amahirwe kirabahita kugira ati nari narabivuze nta numwe ushaka gufasha undi nta numwe ushaka kuvuga tereka ahantu narengeze kwa kundi bakina bire twabyitaga gati kera sinzi niba akakibaho umwe ugahita aho ugeze wiruka ugahita undi muntu agati wawe n'abakomeza nibo bari intambwe ihoraho igihe ari umukuru ugomba kuvira indi imwe twebwira sport yacu uko bimeze buri wese aratangira ariyo mpamvu byagorana ko ministeri yamara imyaka 34 ngo agire icyo ahindura ku kanya kuri iyo kuri uwo muco tumaranye igihe bidabanje guhera aho hasi nuzaza rero nibyo mvuga tukeneye ko sport yacu igira umurongo wa nyawo kandi ukaba impose ni urwego nabyita nange gukoresha kandi reka ariko ugategeka ko batatugomba kurikiza no murongo wenda amakipe agomba kubaho gutya abana bagomba gukina muri uru rwego aya masaha kandi bagomba gukina gutya utitaye kubizavugwa muri social media kubizavugwa mu itangazamakuru twega tubivuga ko natwe ubwacu ubushobozi bwacu bwa analyse hari gihe tuyobya na public bijya bibaho tujya tubikora social media zabaye nyinshi ibyo ngibyo ntabwo byitaho kuko iyo ufite umurongo mu mutwe ntabwo uhita kubyo abandi bavuga ariko uzarebe ahantu bigoranye muri sport yacu akenshi ibintu byavuzwe cyane bihita bihinduka bigaragaza ko nta murongo wari uhari wabyo tuvuge ibintu byasakuje ukumva icyemezo nk'ikipe kavuga ati n'umutoza n'umuswa niba bivuze gatanu ikipe igahita imwirukana bigaragara ko bagendeye ku gitutu cya media na public kandi ariko byakabaye kugenda dukeneye rero umuyobozi nako nyirishema niwe uhari agomba guha sport yacu umurongo kandi akempoza akavuga ati nigomba kugenda gutya siniteye ku byo bavuga siniteye kugira gutya ko sport yacu ikeneye umurongo ikeneye kuzamo abantu babishaka bafite iyo passion sport ubundi ni passion mbere y'ibindi byose iyo utayikunda ari ukujyamo gusa ngo ndangize umuhango niyo mpamvu buri mwaka uvuga ngo tuzakoresha miliyoni 600,000 mu ikipe uzayakoresha azakora iki kuko ayo mafaranga niyo akwiye kuba akora mu kugura abakinnyi gusa ntano udafite n'irerero ry'abana bakiri bato uzaba wenda uzamura mu myaka 10 iri imbere wapi tuzakoresha ibi ngibi dukeneye abantu bafite pasiyo muri siporo yose abo ngabo si ngombwa buriya minisitiri na nyirishema waya ni umunyapolitiki ubundi agomba kuba ari umunyapolitiki ubundi minisitiri ntagakwiye kuba umunyapolitiki aba ari umunyapolitiki si ngo wicya akora ni ukwimpoza akavuga ati bigomba kugenda gutya kuko ni umunyapolitiki ajya muri kabineti ni umunyapolitiki ntabwo ari ntabwo ngo ngo yabaye umukinnyi n'uwo perezida wa FIFA bigeze umuntu akira se ifate ni abantu uzi iki cyari ibintu byiza kiri kareka naho Patrice Motsepe perezida wa CAF harantu yakinnye uretse wenda ko yabaye wowe nawe ikipe nyuma nako kubera ko yafite amafaranga hari ibintu bisaba leadership ubuyobozi nibyo ministeri agomba kuba afite ubuyobozi nyine hanyuma ariko babandi ba muri munsi kubera kuri PS umutekinisiye wa mbere ahubwo abo ngabo ni bagomba kuba no ari bo bakurikirana ibyo bintu bya siporo kuko bagomba kuba bafite iyo sanse ya siporo bafite iyo pasiyo bavuga ati ndemera ndara amasaha 20 ndi gukora kubera ko ndabikunda
nubwo wenda narengeje igihe cyo gukora ariko nta kibazo ndabikora ushobora nk'uyu uri umunyamakuru wa sport cyo kubona inkuru saa sita z'ijoro akavuga ati ni igikombe kizina ngomba kugikora saa sita z'ijoro nakwiye kuba ndyamye kandi ntagire ubimbaza kuko aya masaha n'ubundi umuntu agakwiye kuba aryamye ntabwo nakwiye kuba nicaye iyo passion rero niyo ikenewe mu bandi bantu bose bari muri sport hose ngiye mpamvu ndi guhera ku maclub ni uko ariyo fatizo rya sport ntabwo ikipe y'igihugu yakomera ntabwo izigera ikomera amaclub adakomeye ahantu hose ku isi iyo kipe y'igihugu amaclub afite gahunda ihamye ihide yo kuzamura abana ikabagurisha hanze cyangwa kugira shampiyona ikomeye ntabwo ikipe y'igihugu yakomera kuko na minisiteri inateguye abana nta hantu bakinira se bazazamukira he badafite mu mirinzima kuko ashobora kumutegura muri iyo myaka ya development ku myaka 16 ugahita umucutswa mutanga umutanze muri environment n'ubundi isanzwe itari nziza ari buze kugenda n'ubundi agahita yijara agatamu ibyaha n'ibisanzweho bibi imico mibi umukinnyi uramutegurira match atsinde turakoresha ibi ngibi turabigenza gutyo agahita nawe yandura birasaba rero ko amaclub ariho aba ishingiro rya siporo mu Rwanda kandi akarebwa hanyuma akajya n'umurongo uhamye wa siporo utashingiye ku marangamutima y'abantu ushingiye ku gikwiye ku gihugu nk'u Rwanda ariko dukwiye no kwigirwa ngiye n'icyo kintu nasaba na minisitiri wa siporo mushya mimaze atakoze kwiga ku by'abanyarwanda bashoboye kurushaho kuko dukeneye intsinzi turashaka intsinzi abanyarwanda abanyarwanda ntabwo ejo bundi dukora ikiganiro turimo turavuga ku bya olympique ubanza turimo tuvuga amaproje yagiye atangira agahita agenda ugasanga proje yari nziza irimo iratanga n'umusaruro ariko isi igenda niba ubibuka neza njye hari igihe nsubira n'inyuma cyane ukuntu abanyarwanda bakunda intsinzi hari umuntu witwa Alpha Alpha w'umuhanzi nzi niba umuzi Alpha Rwirangira hari igihe arimo ahatana muri Kenya abantu twese twasaze dutora muri tasike avuga ati umuntu atazi n'ibyari tutazi n'ibyari yaratsinze abantu bose barasara ku kibuga cy'indege yakiriye nk'umwami rwose yakiriye nk'umwami ureba amagare igihe yahitingaga abantu bari barasata amagare niyo yacu ni muri volleyball giye yatsindaga muri stade ikipe yose twagira ikomeye ega nationale yose abane nationale ikomeye icyo cyo twagira tukomeye nubwo yaba ari taekwondo ukumva ngo mu Rwanda rwirwa ruvuga rimwe ruvuzwe kabiri ruvuzwe gatatu ko ari urwa mbere muri Afrika muri taekwondo abanyarwanda baruyoboka bakavuga ati ko abantu bose bakunda intsinzi upfa kumva igihugu cyawe cyabaye icya mbere muri iki kintu gihora kibi cya mbere nko kubera muri Kenya bavuga bati maratoni turi aba mbere isi yose irabizi amagare muri Eritrea Sud France urabona buri gisi yose rebizwa abanya Eritrea ni beza twebwe hakenewe kwi apana kuvuga ngo nkubwo ngo sport zo kongeramo imbaraga umupira amaguru urakunzwe iki biki ahubwo tujye no kumenya nize sport tuziho abanyarwanda tuzi kandi zikirwa n'aba expert tukurikije kuntu abanyarwanda bateye n'ukuntu bameze bashobora ino sport iyo ngo igashyirwamo ingufu nyinshi cyane titaye ngo niyikunzwe ngo ni rekada igashyirwamo ingufu ndakubwiza ko tubona imyaka 3 muri sport dutsinda ibyo kuvuga ngo abantu bakunda umupira w'amaguru kuna abantu bahindukiye mu magare n'ubundi si uko bari bavuze nese amagare ntiyaje agahita afata aca nko kuri football mu gihe gito kubera ko football ari imitsindwa haje n'undi mukino abanyarwanda bajyamo bagakina bagatsinda nubwo yaba ari triathlon nubwo yaba ari iki wabona ko hari ahantu bigeze minisitiri mushya rero icyo kintu nicyo namimuza atakoze kuzana nyine kwidentifiye impano z'abanyarwanda mu mikino kurusha ahandi tuzifite kuko igihugu cyose kigira ibintu nk'ibyo ngibyo kiba kiziti niba turi Zimbabwe na tuzi cricket umukino wacu no uyu nguyu wenda football aho tuyikina ariko cricket niyo yacu niyo twangana ku mpuzamahanga rugby muri Afurika y'epfo football barayikina ariko urabizi ko rugby niyo cyo kirango cy'igihugu muri Amerika imikino yose bazi basketball buri ni ikirango cya Amerika gobo niyo mpamvu banayita ngo umuntu utwaye NBA nabone byanabaye na deba baravuga ngo ni world champion kandi yegukanye NBA bahita bavuga ngo ni world champion nk'ino kipe yatwaye NBA ejo bundi muri Boston bahita bavuga ngo ni world champion kandi ni champion y'imbere by'igihugu ntabwo ari kuba world champion nicyo ngicyo buri gihugu cyaba gifite kiti ikirango cyacu ni iki nubwo n'izindi sport bazishyiramo imbaraga ariko dufite ikirango nicyo tugomba gushyiramo imbaraga kuko nicyo dushoboye kurusha ibindi byose iki cyo turakize ko dushoboye kurusha ibindi icyo nicyo kitaraba hano mu Rwanda yego ariko ibyamimo sabyo umuntu yanabivuga cyane byo byazatwara igihe kinini ariko wenda moving forward reka turebe Nyirishema Richard ni minisitiri mushya wa siporo avuye muri Ferwaba yagezemo za bibiri nahoze mbona ngo ni 2016 akongera narize 2012 yakiniye buriya UGB kuva 95 kugera 2009 n'umuntu siporo ntekereza ko azi ibisabwa byo gutegura umwathlete kuko buriya ni uko yateguraga
abatrete wenda ba national ya basket buriya na hantu biba bitandukanye n'uwa futu na hantu biba bitandukanye n'uwa cricket n'uwa handball byose babiza abatrete buriya niba mwe ibyo baba bakeneye nibyo baba basabwa biba bisa biba bihuye bitandukanye ne kuri twatunye twamategeko y'imikino n'imikino ariko two abari dutoya cyane uyu mugabo ni nk'ibihe bintu nka bitatu bimutegereje agomba kuku kwitaho hakiri kare njyewe wenda kucyambire ku kintu cya development cyo kibe kiriya kive mu bintu by'impapuro niba ariko nabivuga cyangwa se by'igipindi kuko bizaho nyine ugasanga nyine ni vacances nyine biraho ngaho nka gutya nyine by'isonga n'utwo tuntu twudutize dukeya ubona nyine ari bidafite imbaraga mu byukuri ikintu usanga nyine uteguye umwana nyine byoroshye ikindi ibikorwa remezo byabaye byinshi nibigo buriya hari ikintu bigerageza kugenda bigira ibibuga nubwo wenda bitakiri cyane wenda nka kera cyangwa se bitare accessible cyane wenda nka kera ariko ministeri ya sport yongere ikorane bya hafi na MINEDIC na ministeri y'uburezi kuko abana hafi 90 na kangahe ku ijana by'abantu bose urabasanga mu ishuri amasaha menshi ayamara ku ishuri iyo sport yawe rero niba ari ikintu kineye ku mwana n'utakimusangisha ku ishuri n'uzugera umubona kuko uretse n'amasaha asanzwe yo kwiga hari nabongera ukuru diswari ugasanga nko mu masaha 28 y'umwana amasaha nka 12 ari ku ishuri ari mu bintu bijya amasomo ari ku ishuri rwose rishari iyo collaboration cyangwa se ubwo bufatanye bweruye bwa bundi buri close ariko ku kintu cya development cyo gishyirwemo imbaraga buriya development iyo yazamutse bigiraho bikajya no hejuru ibindi buriya bya elite twuduhimbaza muski abo babinasiono kugenda uganiriza abakinnyi se mwaje baza bunganira ariko ufite nawe uhera buriya ni ikindi kimenyetso iyo ugenda mwirukanyira hano ukabona umuntu agize nk'ikibazo nikigaragaza ko nyine inyuma nta kintu gihari nk'ubu ngi basket iratangira guhatana ku wa mbere ni ikibazo gikomeye cyane nibyo turabishima basket yazamuye urwego iri kurera ite hejuru biragaragara irahantu heza ariko bigaragaza ko niba urwibutso Nicole nibyo ari mu bakinnyi bakomeye bakera bamaze igihe niba yifata akamara imyaka 2 kishingira urugo kabanza kujya kubyara kita ku mwana akongera gukora ku mubiri akongera akagaruka agasangamo washarirote sukuga ngwe ngo basezere agasangamo washarirote agasangamo udumi agasangamo usisi babandi bose nubundi bahoze bakinana yongiye kuza kisanga muri national inyuma n'abana bari kuri level ku mupushinga ni ikibazo gikomeye cyane abonde nge n'urugero rworoshye wenda ku equipe national iri current iri kwitegura amarushanwa vuba wenda mbere y'abandi kuko nejo bundi kwa mbere mu cyumweru gitaha ikintu cya development nge nicyo kintu biri no mu nshingano za ministeri kigende nyine kibe kiriya pe imirongo ibizwi bashake nyine uburyo bibi bigomba gukorwa kuko ikindi cyo kuvuga wenda ngo ibikorwa remezo ibyo byo kwakira amarushanwa ibyo byonekereza ko byamaze gufata pesa ari ukuntu wenda nko mu magare cyangwa niki cyangwa se nko mu kindi kintu uvuga ati cyangwa se n'umwana umutoza ikintu kagiraho akavuga ati uyu muntu noneho ndabona amaze kugera kuri level reka muhari no mu bakire gutya ne bazana n'umwana muzanye muri company ye akamutoza bikagira igihe akayimwigurira akamugatoke noneho ndabona umaze kugera ku rwego ibintu ufatiraho bikomeze ngenda guma hirya ameze nk'inararibonye ngenda nongera mu tuntu duke ariko kampani ari wo wiraninga bigaragara ko rero ku kintu cy'ibikorwa remezo no kwakira amarushanwa n'ibiki ibyo ngibyo byo bimaze gufata irangi nahubwo ni ugukomerezaho ariko ku kintu cya development tubanze tugikoreho ariko byo umugani bigenda na kimwe cyawe cyo kubanza kwibwiza ukuri dushoboye iyihe mikino twiyidentifiye tuvuge tuti umukino wacu n'uyu nguyu tubushyireho tumenye dushyiremo imbaraga kurushaho dushyiremo imbaraga kandi nakongera ko ibyo bya development mbona kitatahari n'utuntu tubiri wenda gutekerezaho gahunda zihari zo gushyiramo twa academy menshi mu gihugu n'isaba mu mikino itandukanye
ikintu kikibura ni ijyanye na competition niyo mpamvu n'ibyo banagarutseho ku ministeri ya sport gakwiye gukoranira hafi na ministeri ya Minedic ku buryo habo competition niba abana bari mu ishuri n'ahandi uri bubasange bivuze ko n'amarushanwa uri butegure niyo amarushanwa y'amashuri ariko amashuri y'amashuri ubanza njewe nayaha ministeri ya sport akaba ari interscolaire akaba ari yajera uko kono zikorwa kweza kuri ngubu nta musaro zitanga nta nubwo zikorwa ngo usanga n'ikipe imwisho nk'ikigo cy'amashuri zikoje ishobora gukina match imwe cyangwa ibyiri gatakivamo kigiye nta competition birimo nange ukina match ibyiri mu mwaka ukaza tugeza umwaka utashaka ko harimo umwana umwe nubwo ikipe yatsinzwe niba bari 11 ugasanga 10 wenda niba bari ku mwana umwe yari mwiza cyane bikabirarangira kazanya gukina umwaka utaha uburyo bekorwa nyine ntaga aribyo hakeneye competition cyo ni cyambere competition yo ku rwego rwo hejuru izamura ihoraho y'abana mu mikino itandukanye competition z'abana apana mu magambo federasiyo yose arabivuga ngo arabikora ariko usanga nta mbaraga kugira natwe twameze tuba tubizi natwe tukaba tuti ewa nari competition izatanya tuyimwe akabizanya na gutera aragakipe kitwa gutya gakina no mukino akipe kitwa gutya gakina no mukino y'abana kera byabaga bizwi ngo iki kigo niwe rinyemera mihigo kirakomeye muri football ikigo kirakomeye no mukino bizwi neza n'umuntu wiga hari hose bizwi ibyo bigo bikomeye ibi ntago tukibona nubwo umva umunsi wenda RDK irakomeye muri basket kubera ko abana benshi ariho babajyana bajye kuba hashira ugasanga ikigo kirakomeye kuba ko gifite academy wenda ya gasogi tuvuge niba rapayeri irahira kubona ari aho abana b'iyo kipe biga ariko atari byabi no kuvuga ati ino kigo cya competition iri hejuru competition babanze bashyire hejuru mu bana kuko niba hari competition mu bana bizoroha ko bazamuka baramenyereye kurusha mpaka bageze kuri elite hakaza none cyakabiri cy'abatoza bakubwira rwo hejuru mu bana umuto abato ikina abatoza b'amakipe bakuru bakunda guhura nacyo mu mikino itandukanye ni volleyball ni basket urabyibuka n'uyu nguyu utoza basket ko yaje akabivuga ati basic ntazo nazo pe basic abakinnyi bacu bose mu mikino yose nyine ni ukwirwanaho ni ibintu biraho ngo byakimeza kandi aho bigeze ibintu aho bigeze ni siyansi umuntu uramwicaza ibintu arabimenya cyane ryanze bikunze arabimenya impamvu tuzibura nta kindi nta batoza dufite hasi bazima nyine ikibazo rega usanga naba bana dukuzengiza imvune mise ndundanya abana ngo 30 ngo byiringiro ze Nyamirambo center cyane kizi hariya ngo ngo ninuze ngo dutangira ngo ni centre ngo ndi coach uyu musha aratoza twagiye tuganira ngo ndi coach ngo ndi kubera ko akunda umupira wigirira amahirwe make uravunika kukina n'ibigikunze ngo misimba coach arabatoza nka batatu arabantu yadukorera imyitozo rimwe na rimwe batoza nyize kumva ikiganda bari kuganda bimwe barapfa ngo eh ngo cyo bita bo bose bafite amasantre y'abana banatoza amakipe mato anakomeye hano mu Rwanda barimo bapfa ni bari ngo pressing ngo kupressinga ngo high pressing ikorwa ite batayumvikana umwe burana bo burana hafi gutega barimo baraza bavuga ngo tubashyize nkibaza se nkaho batoza abana bo batoza iki batashaka kumenya na system imwe wenda yo y'umupira isanzwe ni ukuvuga ngo icyo kintu cya coaching mu bakiri batoya bashyirimo imbaraga niba ngombwa hoherezwa batoza nka 30 kwiga hanze ministeri bishyurire baze babanyangize hirya ari aba expert banyangize hirya abatoza benshi n'abahari abatoza benshi n'abahari bari mu batoya narako bari mu bakuru ntago rero mu bana dukeneye babana abangaba bajya bavuga ngo aba professor cyangwa se babantu nyine baba bameze nk'abarimu uri buje hase gahera hase umwana akamwira ati niba ari basket baroba bigenza gutya hasi nyine umwana bakamuto kuko nubundi umugani tugera hejuru tugasanga niho uzanye babatoza bakomeye arazi ibintu akora agasanga umuntu na basics afite cyane nabyibanza afite mbese ni nko kujya kureba umunyeshuri ugasanga arazi gufata ikaramu okay cyangwa se niba azi kuyifata wambwira ati andika ijambo ugasanga ntabyazi nese ubwo umuntu uzamwicishike gusa byo nuko guko bimeze ibitekerezo bye ni byinshi namwe mwenda muratubwira muri comment ese Memosa mu mujajinga gute mubona imyaka itanu yayoboye ari biki yagezeho byo kumuhera felicitation avuga ati kabisa ibi bintu byo warabikoze ariko nibyanze nabyo nago byakunze rishari yabishyiramo imbaraga kugira ngo nabyo bikunde umuganire gana aho urunarabivuga n'abantu benshi barivuga sporo ibera ku Karwanda ni ibintu iyo ukora neza birigaragaza cyane iyo ibintu by'igipindi ibyararangiye ibintu ikindi kintu cyo gukora ibintu nkaho tubyihariye bya bahawura wagira ngo turi gushaka kuzana ibintu by'ubuvumbuzi bihari kandi ibintu birazwi
biza uko bikorwa bihari uko bigomba kugenda nibyo bintu nekereza ko twagakwiye gukora nekereza ko dukuze reka twiwenda tube ducumbikiye hano iyi topic iyo ni ndende tuzagumya tugenda rwose tuganiraho wenda tuzajya n'umwanya wo kuganiriza cyane nabo nuko bareba rwose imigambi namara ko tubwire ibimuza nyine iyo tuzaheraho tuvuga ibintu bizaheraho nibiki cyari ikiganiro mu byukuri cyo kureba uko ibintu mimusa se byamugendekeye gute ibyo byose ndetse nari nyirishe marishari twamwitegaho iki reka twe tubabwetse tuzasubire mu kiganiro mu bindi biganiro byacu bitaha yari byiringiro ze na Jado dukuze ndetse nani ku buhanga bw'ibyuma reka tubashimire tuzongere guhura mu bindi biganiro byacu by'ubutaha ibihe byiza.